ikibazo cy'amatsiko mfite Semuhungu wundi ni muntu ki? Semuhungu ni umukobwa w'abanyarwanda. Umukobwa? Ni umukobwa wiyakiriye urumva ari n'umuge. Aba ari muntu ki? Ni umuhungu wihunguye yigira umukobwa. Ku buryo umuhungu ntabwo mfasha kumva ibi bintu. Umuhungu yafata ku ngufu umuhungu mugenzi we. Aramutinga. Bibaho? Amarinyo barayate. None se nka Jihad yababajwe n'iki? Jihad se yababaye? Ubwo se sibo bagezweho. Umugabo kicuruza. Wazajya hariya mu mujyi se hariya hafi ya Zaragarete ukarakutahasanga abasore b'amabogari bahagaze ku murongo bambaye neza ntacyo bahamara. Bategereje bisi. Bategereje abagore. Sanzwe abagore ntibakirongorwa n'abagabo bakarongorwa n'abagore uretse ko hiyongereyemo n'akandi kantu k'ubusirimu k'abagabo kurongora abandi bagabo. Kandi ibintu byahangayikishije umuntu wese ibintu byahangayikishije. Kuba Semuhungu ari i Kigali, kuba yibereye muri Serena arimo yitingishiriza nyashi, abantu bakazamura induru bakabwebwebwebwe, uzi impamvu z'ikintu kiri kubitera, bafite ishyari. Ishyari ry'ikiriza. Azanye amadolari. Sagiye kuduha se sinumva agiye kuyaha kuri bande bari kumutukuretse ngewe mana nge sinjya nukabakiri. Kumbaza ku bintu by'umuntu ufite amafaranga nubwo yanya hariya ku muhanda ndeba. Afite amafaranga nayabonye ntago ushobora kumushinja ko haneye ngo byemere ngewe. Mwese Mungu yari utunwa. Ikirenge ngiye kukubaza abagabo barasomana. Urupfu rwa benshi somunye ngase ntibarimbura. None se badatingana nta kindi kintu dufite dukora cyaturimbura. Ese umurengo ubaho? Umurengwe nicyo kintu cya mbere kisha abantu. Umurengwe nicyo kintu kirimbuye isi. Usute se wabwiwe ko shana umurengwe w'ikigaruzi. Dohe nk'ibimenyetso ushobora kwicara afite umurengwe nicyo kintu cya mbere kirangije urubyiruko rw'Ikigali. Nge Semuhungu ubyumve sinshobora gutuka umukire n'umunsi wa rimwe. Uvuga ururimi nanjye naza bamuhe kuri cano z'i Kigali yumve. Aduha ibiganiro. Abasore b'i Kigali bafite cano. Urebye nawe baguhanasha. Hello guys, this is Riza Sano, isi isanzure byose ngombwa igikwiye ishongoro y'umusengo decision maker nyiri imyanzuro. Ndagira ngo nongere mbaye ikaze mwebwe mwese mukurikiye Kigali News Channel aho muherereye hose, abari muri diaspora, abari mu Rwanda, abari impande zose z'isi. Ndagira ngo nongere mbahe ikaze kandi mbashimira ko mukomeje gukora subscribe, share, like na comment, ndetse n'abatarakora subscribe nimugire faster ubundi tubafatira imyanzuro, tubaha amakuru ndetse n'akari mu nda y'ingoma tuzakazana. Riza turakwakiriye. Murakoze cyane subwo ahubwo ganda kwakiriye. Turakiranye. Riza witwa gute amazina y'Ikinyarwanda? Hari umuntu ugeze kumbaza icyo kibazo. Shani twariza Musinga Sine. Ko witwa? Yo mazina yanjye bwite. Mukunzi se? Mukunzi ni izina ryanjye papa wanjye yanyise ndanarikunda cyane ariko nta nubwo ari mukunzi gusa. Ni mukunzi wanjye ahubwo impamvu ntakunda kurivuga kenshi nuko ntari mu byangombwa byanjye, ntiriri mu byangombwa byanjye. Ikindi sinanaribatijwe mu rusengero kandi narabatijwe ngewe. Burya sana ninjye muntu wabatijwe. Ninjye muntu wabatijwe. Birantunguye cyane. Shana n'umuntu wabatijwe nkanjye hari ngire ngusko ngiye ariko bambatije mu Gahanga ntago nagiye mu barokore. Yenda umukatolike byatari. Abatirijwe hano ruguru ku Kiliziya cy'Ikanombe. Riza. Yo. Zimwe mu mpamvu zatumye tuguhamagara kuri Kigali News Channel. Hari ibintu maze iminsi mbona kuri iyi mihanda. Umuntu witwa Semuhungu ngo yaraje. Ariko se yaraje agira ati. Naye ikibazo Semuhungu ruba yari gogoje atwaye cy'abantu. Ikibazo cy'amatsiko mfite Semuhungu wundi ni muntu ki? Semuhungu ni umukobwa w'abanyarwanda. Umukobwa? Ni umukobwa wiyakiriye urumva arikunda yiha umwanya yiyitaho arangije umukobwa w'abanyarwanda. Ni umukobwa burya? None se wari wumva avuga ko ari umugabo inshuro zose wumvise ibintu byavuga? Wari wumva sheri wa Semuhungu w'umukobwa? Ni umugabo n'umukobwa ahubwo ufite n'umupfakazi, n'umudamu n'umugore w'umupfakazi. Umupfakazi? Yapfushije n'umugabo. Ariko ejo bundi muri live yakoze
yavuze ko yagiye muri Amerika agiye gushyingiranwa ngo n'umugabo we. None se hari icyo ubihinduraho? Ako uko namubonye ku ifoto ntabwo agaragara nk'abakobwa. Ni umuge. Aba ari muntu ki? Ni umuhungu wihunguye yigira umukobwa. Umuhungu rese birakunda. Byahatari. Erega ibintu byose ari mu mutwe ga. Yaraye mu isekuru. Sureba ubu wicaye, sura umuntu w'umusore, ubu wicaye ukishyiramo kuri umukecuru watora akabando n'agatenge gashaje ukagenda. Cyangwa yakoze bya bindi bavuga ngo bararaga mu isekuru. Oya, kurara mu isekuru ubwo nta kigenda nanjye nahirayemo ngo mbe umuhungu biranga. Kuki se Semungu kuza bye nabonye byabaye ibintu biri Semungu kuza mu Rwanda harimo ikiki? Abantu hubwo sinzi ikintu kirimo kubajagaraza mu bwonko kuko Semungu nge kuza kwe ntacyo bintwaye. Si wabatashye se? Kuki se nabonye abantu babigarutseho cyane ngo Semungu yaje kuza. Abantu sura bayobeye yuko iminwa y'abantu ivuga ari cyo kintu ishinzwe. Ari abavuga ukuri baravuga, ari abavuga ubusa baravuga, ari ababeshya baravuga. Nuvuga ngo umuntu ikintu ubundi umuntu ushinzwe ni ukuvuga. Ubwo rero nimba umuntu abonye Semungu aje akabishyuhamo agasakuza akavuga nge ndumva nta nicyo barimo bavuga ubusa kuko kuza kwa Semungu nta gitangaza kirimo. Semungu ni umunyarwanda yaje mu Rwanda. Hari ubwo yagiye muri Uganda cyangwa muri Kenya? Nanjye ubwo nagira ngo mfashe kumva ikintu cyatumye nyine kuza kwa Semungu abantu bihindura inkuru cyane. Nanjye nicyo kinyobera. Ubundi murashaka iki kuri Semungu? Cyangwa nuko ari umusitari? Uretse no kuba ari umusitari. Erega ariko Semungu ni n'umusitari. Uzi ngo hano mu Rwanda arusha abasitari bangahe izina se? Benshi cyane. N'abari kumuvuga ahanini baratekereza ko icyambere azanya amadolari, icya kabiri aje kubaryana hiti. Abantu bose bashishikariye Semungu. Ari hiti se ari ikibazo kirimo. Umva 90% y'abantu bashishikaye kuri Semungu ni ba bantu bafite ikibazo cy'ubukene, urumva? Nyuma yo kuba bafite ikibazo cy'ubukene ni ba bantu bahuje ibikorwa. Bahuje ibikorwa. N'abafatanya bikorwa be. Business. Ese umuntu ubu barimo kuvuga ati ayo twajyaga dushukisha abajama b'i Kigali Semungu aje yakubye inshuro miliyari. Bashukisha abajama? Ko bigende bite? Ngo babamenagure nese Semungu yazanywe n'iki byagenze bite kugira ngo avaho yarari. Ako wa mugani uvuze kuri icyo kintu ndibuka. Mu nkuru numvise ko ngo yafashe umuhungu ku ngufu. Yaramuswanyije nyine. Ese umuhungu afatwa ku ngufu byagenze? Gusa nge nta nubwo mpamya ko yamuswanyije kuko nubundi Semungu byarangiye abaye umwere. Yaje ari umwere. None se icyo nibaza umuhungu afatwa ku ngufu gute n'undi muhungu? Umuhungu afatwa ku ngufu gute n'undi muhungu se umuhungu afata umukobwa ku ngufu ati? Ashobora gukoresha uburyo bwo kumwica mu mutwe akoresheje ibisindisha. Uretse ko ibyo byo ntabyemera. Ashobora no gukoresha ahubwo uzi ikintu nemera nuko ashobora gukoresha icyamurusha ashobora kumuha. Kandi umuhungu ujya gushuka ku buryo umuhungu ntabwo mfasha kumva ibintu. Umuhungu yafata ku ngufu umuhungu mugenzi we akamufera. Kuko urumva twebwe twari tumenyereye ni inkuru z'uko umugabo aramutinga. Bibaho? Amannyo barayatengura rwose yarebye nabi. Ibyo bintu nawe ntabwo. None se nakubeshya? Aramutinga amannyo barayatengura yarebye nabi. Ahubwo nge mfite ikibazo. Abantu baze kubitubwira muri comment. Ko mbere bavuga ngo umukobwa wicaye nabi, ngo wicaye nabi ababaza imbere ye. Ubu umuhungu wicaye nabi agiye kujya babaza inyuma he. Umuhungu agiye kujya yicara n'abababazi. None se Riza? Abo bantu babaho? Babaho nyine barahari benshi cyane. None se bayige ntago bazi? Mu Rwanda? None se bayige ntago bazi yige no Munyakenya? Narinze ko ari ugutwika. Ntabwo ari ugutwika rero. Erega nta bitatwika none se ubundi bwahennye ntihashya. Gutwika nta position bigira. Uko waba umeze kose uratwika. Waba ugaramye, waba uhengamye, waba uhennye uratwika.
none niba badatwika Semuhungu ntago yahakongoye umugabo afata ibyo tubifeho ndumva bigize birenze ubwenge bwanjye niko bimeze hanyuma se abantu babihinduye ibintu babihinduye big deal kuza kwa Semuhungu ni ishyari ry'uko yazanye amadolari no kuba yaje kubavundira mu byo basangiye ntabwo ngira ngo bakabaye bamwakira n'ikaze ryinshi cyane bamubwira ati urakaza neza kugira ngo abantu se barashobotse bazatangira kuregreta nyuma babonye ariko yarya wenyine amadolari cyane. Nise mu Rwanda hari abandi bantu abantu babivuze uko biri kose benshi na bagabo na abagore nta wavuze ngo basangiye business ngira ngo hari undi muntu subwa buteye kimwe na none se nka Jihad yababajwe n'iki? Jihad se yababaye kandi yarihandagaje ariko nta nubwo ari nawe wihandagaje. Sinzi umunyamakuru wihandagaje akora titre aravuga ngo Eric Semuhungu ngo yatihenura kuri Jihad ngo Jihad ngo yari kumufasha ngo gusubira mu buzima busanzwe akamwinjiza mu mihanda. Jihad Semuhungu yabaye muri iyi mihanda Jihad ngira ngo ahari ataramenya ko ahantu aba ari i Kigali. Imihanda yihese ubwo iyi mihanda ya social media Semuhungu yayigezemo Jihad ataramenya ko atuye i Kigali. Ubwo rero nk'iyo muvuga ngo Jihad ngo yari buzinjize Semuhungu mu mihanda arayimwinjizamo se ayimurusha ahubwo yayimutanzemo. Ku buryo si ibyo ngibyo byagira ku buryo ibyo ngibyo cyateza ikibazo ahubwo ngiye ngira ngo ubwo nka Jihad wari uvuze ngira ngo yakaba ari umuntu umusamira yombi yamubwira ati ngwino urakagaruka nyine ni ryashya ari umunnyi azira undi umunnyi azira undi niko baca umugani mu Kinyarwanda. Umugani ntabwo ubaho umunnyi azira undi da nese ubwo yabamuzira ngo bigende bite none se reka nkubaze niba nta shyari ry'uko hari ibyo bahuriyeho niba nta shyari ry'uko wenda Semuhungu aje kuba yagira abo amutwara bitewe nuko amurusha amafaranga kubatwara n'abana batwara cyangwa se n'abana batwara se muri Kigali hari gukora iki harimo gukora ikintu bita igiceri. Ikintu cyose uzagerageza gukora muri iyi Kigali ufite igiceri kizaho ikibazo habaho urabona tuzi ko hari ahandi mu bindi bihugu cyangwa se no muri filime tubibona habaho abantu b'igitsina gore bicuruza habaho n'igitsina gabo kicuruza ahubwo se sibo bagezweho umugabo kicuruza wazajya hariya mu mujyi se hariya hafi ya Zaragarete ukarako utasanga abasore b'amabogari bahagaze ku murongo bambaye neza ntacyo bahamara bategereje bisi bategereje abagore bisi se muri Ragarete hinjiramo bisi ijya gukora iki bategereje abagore ibyo bintu abakiriye bategereje abashoramari kazi bibaho ariko reka nkubaza ubundi niba mwumva yuko umugabo ashobora kugura indaya kuki mutumva ko umugore yagura umusore birakwiye bidakwira se umugore nta mubiri afite niba nta mugabo afite kubera iki watagura umuntu ushobora kugira icyo amufasha mu bibazo byiwe kubera iki cyari ikibazo cy'amatsiko nayo nibaje numvaga ibyo ngibyo ni nka kwa kundi kera abagabo bavugaga ngo abagore ntibakarya ihene urumva ngo nta mugore urya amajya y'ihene ngo nta mugore wambara ipantaro ngo urya agasenda baboyi. Ibyo ni nka bya bindi none se ubu ngo abagore ko bari agasenda baboyi abandi bakarya amajya y'ihene nakabandi tukarya amajya y'ihene kuko nanjye nyakunda kubi urumva urambwira yuko ni iki se cyabaye kidasanzwe abagore ntibakirongorwa n'abagabo bakarongorwa n'abagore uretse ko hiyongereyemo n'akandi kantu k'ubusirimu k'abagabo kurongora abandi bagabo ni ubusirimu none se ababikora ushatse kuvuga ko atari abasirimu Eric Semuhungu ntabwo ari umusirimu navuye muri Amerika ese kankubaze Riza hari video kare wigeze kunyereka iriya video nibwo njye nayinyibonye
ya yuriya mugabo ese muhungu se arimo kuzunguza nyashi arabyina biriya bintu koko biriya bintu ariko bibatwaye iki kiriya kibuno si iki ese kuki umukobwa suko ari ikintu bidutwaye ikibuno cy'umukobwa kiva n'icya se muhungu kikava kuki byose iyo babijunguje mugira ibyo mujonjoramo kubera iki kubera iki iyo byose bijungujwe mugira ibyo muhitamo none se riza kankubaza ikibazo urabona hari ufite nk'umuntu muvukana cyangwa se undi muntu akazinduka mu gitondo nawe akajya hariya akakuramo akatubyinira ari umugabo wabyo kumubwira ati courage sha ukamubwira ati dore bazunguza barya dore gadi nibyo ejo ndi turi gutera story nakubwiye akubwira ngo nta mwanzi ubaho nta n'umukunzi wa cyane ubaho umuntu arikunda byaba ngombwa akaniyanga urumva nta muntu naguhaye urugero ndakubaza nti ninde wavutse abizi ko wowe gadi ugomba kuvuka ninde wavutse abizi ko ugomba kuvuka twahuriye ku isi njye nawe twahuriye ku isi mvuka se wari ubizi ko ngomba kuvuka warabishakaga se warabishakaga ko mvuka ubishaka se ubwiwe n'iki ko nenda kuvuka wabishakaga ubwiwe n'iki ko nenda kuvuka nta muntu washakaga ko uvuka ntawe uretse mama wambyaye ntankuremo niwe wanyemeza yuko yashakaga ko mvuka kuko yarantwisara nambyara nta muntu wigeze ushaka ko mvuka njye nta muntu washatse ko mvuka nta n'umuntu none se gareka nkubaze niba utari uzi ko ngomba kuvuka nkavuka utabizi utanabishaka hari impamvu navutse urumva ntabwo rero navutse nje kureba wowe kuko nta gahunda twari dufitanye navutse nje kubaho nkanjye mu buzima bwanjye nawe uriho nkawe mu buzima bwawe navukanye amahitamo yanjye amarangamutima yanjye urumva kwemera no gushima no kunenga byanjye biva mu marangamutima yanjye ntago ngewe navutse ngo nyoborwe n'amarangamutima yawe never kuko navukanye yanjye nawe ntago wavutse kugira ngo uyoborwe n'amarangamutima yanjye never wavukanye yawe uri kumva wenda kubera ko turi abantu ni nacyo gituma turi abantu ni nabwo umuntu urumva nshobora kukwegera mbonye ibyo wahisemo nge ntabishimye akubwira nako ibi bintu ngiye byantangaje ntago nge ku giti cyanjye sinabikora nkakumvisha ko nge ntago ku giti cyanjye nabikora sinabikunze ubaye nawe wumviye amarangamutima yanjye bitewe n'uko mbona urumva ukavuga ati sha ikintu rizagaye koko kiragayitse reka nyireke uri kumva ukaba wabireka byaba ari amahirwe ariko nanone niba udashaka kubireka first ufite ubwonko bwawe ufite amarangamutima yawe ibyo bintu wabihisemo kandi wabinyujije mu nyurabwenge yawe wabibonye wumva urabishaka wumva biragukwiye wabaye proud yabyo nge ndinde wo kutaba proud yabyo reka nkubwire ikintu abantu bagomba kumenya wowe ni wowe nanjye ndi ngewe ntago ngewe uzangira wowe nanjye sinzakugira ngewe never nago ntiduteze kuzivanga cyangwa ngo tube umuntu umwe ndeka rero mbeho uko nshaka niba se munga ashaka kuzunguza nyashi zunguza ahubwo azaze nge mufashe mwereke n'izindi position zo kuzunguzamo nyashi izo ntabwo nawe wakavuze gutyo niba ari choice yese se munga avuka ntabwo nari mbizi ngewe ntabwo nabishakaga kuko ntabyo nari nzi urumva ahagereye ku isi rero ntago yaje ngo ngiye muyoboza amarangamutima yanjye cyangwa muhitiremo none se riza ejo hazaza hakiremwa muntu hari he ejo hazaza hakiremwa muntu hari he ninde uhazi sabwo ninde uza habanje hakiremwa muntu ninde uhazi tugomba ko Bibiliya iravuga ngo nimugende mubyare mwororoke nk'umusenyi wo ku nyanja hari umuntu yatunze urutoki se hari umuntu yatunze urutoki Bibiliya ariko yavugaga umuntu muri rusange yavugaga umuntu muri rusange none se umuntu niba yivanguye mu bandi kubw'amahitamo ye nge ndinde wo kumutitiriza ngo njya mu bandi ubwo abantu bose bagiye muri uwo murongo abantu bose bagiye muri uwo murongo baba babihisemo kandi ntibyashoboka kubera ko abantu bose ntibahuza amarangamutima niyo mpamvu yakizunguje ikibuno cyiwe wowe gado utabikora niyo mpamvu ngewe nabikoze ariko se mungu wenda atabikora uri kumva ni ukubera ko niwe nanjye ndinge ntabwo rero byakunda ntabwo abantu bose bajya muri ibyo
iyo aba bantu twabashaga kujya mu bintu bimwe ubu tuba turi mu ijuru ko twese tuba turi abakirisitu none ubwo ngubwo umuntu tubonye ameze gutyo tumubwiye ngo courage cyane cyangwa none se reka nkubaze uzi ngo twebwe uko turahangange nawe uzi ngo nitwe bantu tubibonye uzi ko biriya bintu twagiye kubibona turi nk'abantu nk'ab'ibihumbi 800 nasuzi ngo ababibonye bose niko babishimye baramugaye ariko arabikomeza kubera ko niyo mahitamo ye keretse niba mwica cyangwa bakamumwoza mu bwonko urabishyigikiye nabwo bamwisha cyangwa bakamwoza mu bwonko ntago bamenya ngo hazakurikiraho iki ntago bamenya niba koko abiretse burundu uretse kuba atabikorera imbere yabo ariko iyo umuntu apfuye ntimuza aho abagiye wenda naho yabagiye yabikomeza urabishyigikiye ntako se ndabigayamo iki se ngiye birandeba uzi ikintu cya mbere kitwishe twebwe abantu uzi ikintu cya mbere kitwishe ni ugufata umwanya ku by'abantu bari gukora bitari ibyacu ubu nk'umwanya umaze uri kumbaza iby'ikibazo cya Semuhungu ngo yazunguje ikibuno ngo yagize ati ngewe uyu mwanya iyo tuwumara turi gupanga ibintu biri buduha amafaranga ubu tuba tumaze kwinjiza ngara dufite ikibazo cyo guhangayikishwa n'ikintu undi muntu yakoze ariko kandi ngereka nkubwire impamvu ibintu byahangayikishije umuntu wese ibintu byahangayikishije kuba Semuhungu ari i Kigali kuba yibereye muri Serena arimo yitingishiriza nyashi abantu bakazamura induru bakabwebwebwebwe uzi impamvu z'ikintu kiri kubitera bafite ishyari ryikiriza azanye amadolari sagiye kuduha hose ngo sinumva agiye kuyaha kuri bande bari kumutuka uretse ngewe mana nge sijya nukabakire reka nawe ntago ari uko umukunzi oya nta ariko nta nubwo ari nuko mwanzi nge ntago nakubwiye ko nta mwanzi nta n'umukunzi nge nta muntu nkunda nta n'uwo nanga nshobora kugukunda kubera ikintu nkoreye nkavuga ntuyu muntu usha ibi binankoreye ndabikunze binkoze ku mutima ndumva mukunzi nawe nkumva ndamukunzi urumva ariko ntago ngewe nta muntu umuntu wa hano muri iyi mihanda ntawe nkunda nta n'uwo nanga ntawe pe so abwo we kugiti cyawe abantu bareke gutuka umukire ngewe icyo ntakora mu mahama agenga ubuzima bwanjye nuko harimo no kuba ntatuka umukire ntibishoboka rwose nge kumbaza ku bintu by'umuntu ufite amafaranga nubwo yanya hariya ku muhanda ndeba afite amafaranga nayabonye ntago ushobora kumushinja ko ahaneye ngo byemere ngewe simbizi nabyemera se nubwo Kigali yose yaba yarebaga nubwo na kamera zafata amashusho nabihakana ni ikihe kintu ureba ni ikihe kintu abantu batakabaye bagura ureba nyine abantu bagura kuvuga ati ikintu ntabwo twakabaye tukigura umuntu atakabaye atangaho igiceri kugira ngo akibone nyine ikintu tutakabaye tugura mu buzima bwacu ni iki ni ibiryo kubera iki kubera ko ibiryo rwose umuntu atanabibonye yapfa ukuri ko Imana umuntu atabonye ibiryo yapfa ukuntu mbikunda ntabwo twakabaye tugura ibiryo ntabwo twakabaye ikintu mbona abantu batakabaye bagura ni ibintu bibiri ibiryo n'imiti ibiryo ariko nibyo ibyo bintu ni wa mugani wawe ni biri important cyane ni ibintu dukenera mu buzima bwa buri munsi kandi ugomba gukenera ubishaka utabishaka none ese Riza kankobazi hari umuntu yitwa Gift Soldier ngo aya mafoto ntabwo ngiye nagize mwese muhungu yari utunwa ikintu ngiye kukubaza abagabo barasomana iyo bose bari muri gahunda imwe narabyumvise iyo umwe afite undi feelings barasomana ukareba umugabo ukavuga ati ngufitiye feelings dusomane cyane rwose kisi igeze aho ngaho
cyane rwose. None se ubundi si uko numva mwitangarishwa ngo isigeze aha muzi zagarukiraho ubundi. Aha niteganya kugera murahazi. Aha niteganya kugera murahazi ubundi. Ubwo twe yabara dusize. Irindi basiga sabwo mwararutangiranye urugendo. Wowe wavutse usanga isi maze imyaka ingahe? Nyinshi. Naho rero none se reka nkubaze. Ufite sogokuru wawe ga? None se yose ntago we yayibayeho? Ntiyayisize se? Ako Riza bivugwa ko ntago ndi umuhanga mu bintu bya Bibiliya. Ako bivugwa ko bimwe mu bintu ngo byatumye Sodoma na Gomora birimbuka. Harimo n'ibyo bintu by'ibyo bikorwa ubutinganyi. Nicyo cyango cyatumye Imana irakara. Ngiye ndi kujaginga umuntu waba ubikora kuko ni uburenganzira bwiwe sibyo nanubwo mucira urubanza. Ahubwo nyine turabivuga kuko bihari kandi birimo biravugwa. Ikintu ngiye mvuga nuko buriya Imana ntabwo ishobora kureba ikavuga ati aba bantu nabo bageze nk'aba hahandi. Atereka mbarimbure se? Ikavuga atereka mbarimbure cyangwa se ikavuga ati aba bantu ndabona bino bintu biba ndabona bino bintu bisa nkaho bibaryoheye kuko nimba narimbuye abambere n'abakabiri bakaba bigeze ahantu ubwo nabyo ikaba yabyongera muri twe. Urupfu rwa benshi so umunyangase ntibarimbura none so badatingana nta kindi kintu dufite dukora cyaturimbura. Ariko sha akubundi ubwo ibintu byo kurimbura abantu biri kuri iyi si. Sha ese ubwo reka nkubaze ko bavuga ngo Imana ngirarakara Mana ndabizi urarakara Imana ndayizera ndanayisenga pe Mana ubu nyumva pe ngiye ibintu mvuga ni ibintu bindi mu mutima nta bundi buryarya wa Mana kuko sinakuryarya uburebamo. Ngereka nkubaze ga iyo uri muvuga gutyo ari semuhungu utinganya utanze uw'inyuma wiwe bakawumena ku mahoro we bwite na kazungu wisha abantu 1 2 3 4 5 ataba mu nzu urumva abica urupfu rubi cyane urubozo agatera agahinda abo yishe bakakajyana barengana akagatera ababyeyi babo akagatera abana basize ibintu nk'ibyo akagatera igihugu urumva maze urubyiruko. Reka nkubaze ubwo ninde umuntu watuma Imana irimbura Sodoma na Gomora? Bose baba bakoze icyaha kingana se? Icyaha ibyaha byose imbere y'Imana birangana. Hako ntibazakubeshye. Ni kongera ngo ase nk'ibyo bintu ndo barabikubwiye ga muri Bibiliya ngo birimo Imana se yabwiye ko ibyaha byose bingana. Urumva niyo yuko bikose ya ntabwo ibyaha byose bingana. Ako ga wajyumba bari ku Mana ibyaha byose birangana ku buryo umuntu ubwiye undi ngo ahe umuntu wemye undi ku gikoma n'umutinze bingana ku buryo umuntu wemye undi birya bifite n'umuciye umutwe n'amaboko akamuza no kujya kubyihigira banganya ibyaha. Ni uko twumva muri Bibiliya babyanze. Ibyo ni ibitekerezo by'abantu burya ibyo ni kwa kundi abantu baba bashaka kwirema agatima urumva ngo wakoze ibyaha bya danje yirema agatima yumve ko ahwanyije n'uwakoze ubusa. Ko wagyumba barira ibyo no kwirema agatima kw'abantu Seriza yo ni ukubera iki gukunda umuntu ukagira igihe cyo kumurekura cyangwa se nyine kumurekura nyine kuko mutandukanye kuki biriya bintu bibabaza apfuye se cyangwa mutandukanye agiye gutandukana mu buryo bwari bwo bwose umuntu nyine murashwanye ngiye uwo muntu kugira ngo uzabone umuntu dushwana mu buryo bwo dutandukane mu buryo bwo kumurekura bimbabazi sho uwo muntu tuba dufite ibindi bintu twari duhuriyeho n'ubundi biba bihari ubwo tuba dufite ikintu twari duhuriyeho kitari iby'urukundo gusa icyo ngicyo ni nacyo byose bishyiremo bikubire hamwe utubwire ubwo so umuntu naba namukundiraga iki ku buryo agenda agasigara mbabaye akoze ntabwo urabona n'uwo byababaje uwo byababaje njye ntago mba mbona yababajwe n'ibyo ngibyo mbona ari umurengwe wamubabaje umurengwe kandi njye mbona ari umurengwe wamubabaje. Ese umurengwe ubaho? Umurengwe nicyo kintu cya mbere kisha abantu. Umurengwe nicyo kintu kirimbuye isi. Usute se uwabwiwe ko shana umurengwe w'Kigali uzi duhe nk'ibimenyetso ushobora kwicara afite umurengwe. Umurengwe nicyo kintu cya mbere kirangije urubyiruko rw'Ikigali. Urarenzwe se ubwo umuntu urenzwe se umuntu harenzwe se ubu nabandimo kwibaraguza aha ngaha rwose ndahazi byagenze bite umuntu arengwa byagenze bite hafe byihorere
none se ubu nta gihe urajya kubona ukabona nk'umukobwa yarize nk'uko wari uri kuvuga yahogoye ngo sheri yamwanze ubu se umurenga urenze uwo ni uwuhe umurenga urenze uwo ni uwuhe nta marangamutima waba benda kugusohora mu nzu utariye utazi n'icyo uri burye urumva nta n'ikintu nta naho wizeye gukura ikintu cyo kurya urumva warangiza ukarira ngo sheri yakwanze ariko ibyo nta marangamutima ahubwo ko umuntu yanakubwira ati runaka arakwanze akamubwira ati genda umubwire ngo ashaka irindi shyirahamwe bafatanya nzajya nshaka uko mbahemba bakwange se none se ni ikihe kimenyetso cy'uko ushobora kuvuga ati kanaka ararenzwe none se ubu ushatse kumbwira ko reka nkubaze ubu nta bantu ujya ubona barenzwe ubu nta muntu urabona urenzwe ntabwo ndamenya nyine igihe umuntu urenzwe waba utabona kuko uhorana n'abanyamurengwe njyewe ngo duhe ibimenyetso ushobora kuvuga ati kanaka ararenzwe urasi urebye nka nzovu yicaye arimo yiyahuza amagambo ubu umureba ukabona ntarenzwe buriya ushonje reka tureke ibyo mama w'abapampe wajya kubona ukuntu aza yivugisha ngo none se ngo mani ngo wakinuwe ngo ariko ngira ngo niko yari ateye biriya bintu utarenzwe wabivuga niko yari ateye reka murengwe ubundi none se reka nkubaze wari wabona ahantu hatari umurengwe barara baceza saa 6 z'ijoro ujya ubyumva ukuntu urubyiruko aribo abantu ba mbere bakomplaininga mbere y'abandi ni ukubera umurengwe se atari ukubera umurengwe se hari ingo bahahira ko nabo bataha bagiye kurya kwa banyina ubwo umurengwe ni ukwishima ntabwo ari ukwishima hari ukwishima hakaba n'umurengwe none se reka nkubaze ga uvuye mu rugo ukajya mu kabari saa 9 z'ijoro urumva ukanywa agacupa kawe buke buke warangiza ukahaguruka ugatasa ukakanywa buke nubwo wanywa buke bungana iki ushatse kumbwira ko saa 4 zagera utarumva kunyuzwe ngo ube wataha waba wanyuzwe none se ugira ngo iyo utegereje saa 7 zagera ugashaka kuzirenza si umurengwe uba ukurimo ntabwo abantu babonere ntabwo ariko abantu hari n'ushobora kugera saa 3 atarabona umwanya akabona saa 4 saa 5 gusa ni umurengwe nawo none se uwo mwanya uzi uwo muntu ugeze izo saa atarabona umwanya wo kujya byibuze no kurya 20,000 uwo muntu nta nubwo akeneye uwo mwanya wa saa 7 biza hari umuntu wari 20,000 arya iki mpase na senkani nyarye urebe ndarira imbere ya kamera simparenga ntabwo nyafite mbanya guhaye sha nari kuyarira hangape ntago naharenga kandi nari kuyarya gahwana na senkani nkuko yampaye ese na amafaranga yahaza umuntu nta mafaranga yahaza umuntu abaho se hari amafaranga yahaza umuntu nta muntu hari abantu baba batagikora nuko nta yamuhaza cyangwa nuko nta mafaranga yahaza umuntu keretse yo wamutangira ngo bamwice cyangwa yo waguramo imbunda ukamurasa niyo yaba muhagije kuko urumva ngiye hari umuntu uderutse kuganira nihajyana umuntu muganira akakubwira ngo umunsi ndaguha ibintu biguhagije uzamenye ko ibyo bintu ari ibikwica burya none se ibintu byaguhaza ni hari inshuti zanjye zimwe ni n'abantu bakunda kudukurikirana cyane hari ahantu baherutse kuva mu bintu byabo by'akazi bageze i Kigali umwe arangije abajya kubicuza ahantu bisanzwe ngo bahava bahiritse inote y'ibihumbi 200 n'andi arengaho gutyo hejuru ya 50 hejuru ya 150 njyewe amatsiko njye nasigaranye mwari cyane mwari mwicaye wowe nuko nta nzoga unywa inzoga se zirahenze kuri habaho inzoga ubwabyo inzoga hari inzoga igura 250 hari inzoga igura 600 ibiceri ibihumbi bro ari inzoga sha muri uru Rwanda harimo amafaranga none se inzoga igura 200 ibimeze ite ibari inzoga nyine isanzwe none ikirenze n'igihe aba ari champagne utananywa n'amacupa 4 utarasinda
akubwira iryohereye cyane uko yabiryohereye kose se niyo hari niba itaryohereye hari n'ibiri dry hari umuntu twigeze kuganira hari umuntu n'umushuti wanjye yarambwiye ngo hari parufe agira ya gift bamuhaye ngo irimo zahabu iyo ayiteye se arashashagirana wagira ngo twari kumwe icyo kibazo nicyo yamubajije ariko rero reka gift bamuhaye yanze kuyitera njye ntabwo nayitera nambaye imyenda nukujya nyabugogo ngakuramo imyenda yose nkayitererayo kandi nkagiranya nkagiranya avuga ntumva njye niteye parufe irimo zahabu mube mubizi ninshaka mbi ni ukuvuga ngo nta mafaranga ariho umuntu yarya kuko njyewe urumva kuri abo bantu nari kuvuga haruguru njye nasigaranye ikibazo cyo kwibaza ngo mwariye iki mwagize gute bari abantu ntabwo ntekereza ko 6 barimo 6 ahubwo si ubwo 6 nabo kurya desa abo bantu nabo rwose basangiye ubusa bahavuye batitana ibisambo ubwo 6 nabo kurya desara ubundi desa urumva njye nkanjye ku giti cyanjye nihereyeho nka desa iyo zije zikora ibitangaza nyine zikora ibintu n'abandi twarya n'abandi baza barya n'abashyitsi baza bakarya n'abandi baza bakarya oya nawe wikabye ntabwo ndi gukabya keretse ugiye ukagura umufuka w'umuceri ukagura n'uw'ibishyimbo na litiro y'amavuta w'umuceri ahubwo njye icyo nibaza nk'uwo muntu ariko si umufuka w'umuceri ure litiro umufuka w'umuceri w'umutanzaniya usigaye ugura inote ya senkani si iry'itanu risigaye nkanjye sinjye ibishyimbo uryikize nikundira inyama n'ubugari urumva ko wahaha nkawe gadi desa birumvikana kuko nukwigurira umuceri amavuta n'amata ntunywa byeri ngo ugende ugure byibuze unatumire babwira ati mwicare tunywere 1000 cyanjye kuko desa ni nk'igihumbi mwicare tunywere 1000 gishiri dutahe ibintu by'abantu isi se hari ibyirya amafaranga se abantu birwa bayahererekanye niyo yataye hasi nk'uyahaye isi barayatoragura nge se muhungu sishwa ubyumve se muhu sishwa gutuka umukire n'umunsi wa rimwe nihajya n'undi muntu uyangoza kugutuka ahubwo mpamagare twicara hamwe dukore space tubereke yego mana abantu batuka umukire babahora ese riza kuba utamutuka kuko ari umukire wese ko no gutugana atari ibintu byiyubashye nuko nawe understandinga ibyo akora cyangwa se ariko si ibyo akora bitwaye iki ko afite amahitamo ye ku giti cye kandi namwe muri kumujudginga ko mufite yanyu ku giti cyanyu ese uzinga ibyo mukora mwebwe byose turabikunda nshuti yanjye ntuzakora ikintu kubera ko abantu bagikunda wowe uzakora ikintu kuko kinyuza umutima wawe nujya gukora ikintu kuko abantu bagikunda uzahora ukora ibyo bakunda wowe ntabwo uzigera ukora ibyo ukunda kandi uzapfa wifuza unicuza ariko buri iyo ukoze ikintu cyawe ukunda unakanagikora ugishaka nta no kwicuza kubamo ubwo dusoza tumwifuriza ikaze kuri iyi mihanda wa mugani wawe ikaze ku mihanda ya Kigali usogongeriza i Kigali wumva ukuntu wumve wagwanye usogongeriza i Kigali zo ziranaboneka ku mahoro nta n'ibyo kurinda bagufunga inyizi Kigali riza shwadiro uvugurura iminage naza bamuhe kuri cano z'i Kigali yumve aduye ibiganiro abasore b'i Kigali bafite cano urebye nabi baguha na sharijeri yayo cano uri kuvuga ni agiye kuduha ibiganiro ako se bite bya urambaza iki ababyumva barabyumva if you know you know if you don't know you don't know nje ubwo nyine icyo nabazaga tumuhaye ikaze kugira ngo aduhe ibiganiro no kuri Kigali News azadufasha cyokora icyo nkwisabiye Imana uzanyera akaganiro kuri Kigali News channel uzamba barepe naho ubundi uza abana b'i Kigali baguye kuri channel zabo urumva iza channel uri kuvuga bombo kratinade bagukubite kuri channel rata shu iza yaranabyibushye nabonye ubu nari buno wakoze cyane sha murakoze cyane namwe pe abantu bakore subscribe mukore subscribe kuri Kigali News channel bashu